Vision TV aho mwerere hose mu bice bigiye bitandukanye abari mu majyaruguru y'amajyepfo y'iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo tubahaye ikaze ahangaha kuri Vision TV nkuko maze kumenyera buri munsi ku cyumweru ku isaha ya saa kumi saa kumi n'imwe tuba turi mu kiganiro na sendikare wari kubagenda baduha abantu bagiye batandukanye batubwira byinshi bigiye bitandukanye nine mpamvu kuri uyu munsi ntari njyenyine ndi kumwe n'abatumirwa babiri baratwibwira batubwire n'aho baturutse gusa insanganyamatsiko yo ndayizi mu kanya ndayibabwira ariko nagira ngo mbabwire yuko ntabwo ndi nyenyine mbahaye ikaze muri BTN. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Okay, batangira rero ndahere byumvanye twibwira amazina ndetse naho uturutse. Nitwa Narcisse Dushimimana. Yego. Aba nshinzwe ndumuyobozi ushinzwe yubazo ry'amategeko agiye gucukuzwa mu gaciro na kariyeri. Byumvikane ni mw'ibyo bikorwa nyine guherekana rw'ibikorwa guhera ku bushakashatsi ubucukuzi kuyatunganya ubucuruzi turavuga amabuye y'agaciro nyine kazwi nk'aho bundi amabuye yose agira agaciro ariko turavuga amabuye y'agaciro na kariyeri so nshinzwe rero ibijyanye n'ibibazo by'amategeko muri ibyo bikorwa byose uko bihere gukurikirana ari ubucukuzi bwayo ari ukuyatunganya dufite amashami agenda akurikirana buri kimwe kimwe uko bikurikirana yego n'ubugenzuzi bwabyo thank you nawe uratubwira amazina yawe ndetse naho turutse ya murakoze cyane abadukurikiye kandi namwe turabashimiye nitwa Mpakaniye Hassan Jean Claude nkaba ndi umuhuzabikorwa w'imishinga muri sendika yitwa REWO ihuza abakozi bo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro iyo ndayizi urayizi ugatera amakuru yedi arahameze neza yego rero turi hano mu kiganiro sendika REWO yaratuganyira avuga ati irifuza ko tugirana ubufatanyabikorwa kuva nyirango mu mwaka wa 2018 2019 n'ubu turi muri 2020 tumaranye igihe kinini dukorana ku bijyanye akenshi dukunda kuganira ku bijyanye n'amategeko areba abakozi n'abakoresha tukareba uburenganzira bw'umukozi uburenganzira bw'umukoresha tukareba ibyo umukozi bamureba bamugomba kenshi gashoboka ariko kuri iyi nshuro muje kutubwira ku bijyanye n'imirimo ikoreshwa abana cyane cyane mu bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro muratangira mutubwira nkaho uturutse muri REWO uyu munsi noneho bimeze bite murakoze cyane dushimye ko ubufatanye ko bugenda bukura bwatangiriye gusobanura amategeko akoreshwa mu by'ubucukuzi ubu noneho tugeze mu bukangurambaga bwo kwamagana imirimo ibujijwe ikoreshwa abana yego urumvika n'imirimo ivunanye birumvikana turaza kubisobanura mu kiganiro turagira ngo tuze gusangiza abadukurikiye umwana ni muntu ki imirimo ibujijwe ni iyihe imirimo yoroheje ni iyihe umwana ashobora gukora ese hari ibihano bibaho bishobora guhanishwa umuntu wakoresheje umwana imirimo ibujijwe ese ingaruka zishobora kuza ku mwana kubera imirimo ibujijwe yakoreshejwe ni izihe ndetse n'ingamba ndumva muri iki kiganiro abantu badukurikiye baza tuza gusoza banyuzwe amatsiko ashize y'ibyo bibaza ku mirimo ibujijwe kuko byatangiye ari imirimo mibi ubu tuvuga imirimo ibujijwe kuko hari n'imirimo umwana yemerewe kuba yakora kubera ikigero cy'imyaka rero igihe runaka mu gihe afite imyaka runaka yemerewe kuba yakora ariko nanone hari imirimo nanone ibujijwe kuba yakoreshwa umwana nk'uko rero umpaye umwanya nahita ntangira kuko nkeka ko iki kiganiro kimaze kumenyerwa sendika REWO imaze kumenyerwa ndetse n'umushyitsi turi kumwe umuyobozi mukuru nawe arabimenyereye ntabwo ndi bubisubiremo ariko biryoha bisubiwemo REWO ni sendika ihuza abakozi bo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro yabonye izuba mu 2014 urumva ko itangiye gushesha akanguhe barimo baraza ubukangurambaga rero turi gukora muri iyi minsi dufatikanyije n'umuryango wa gikristu witwa World Vision nuwo kurwanya imirimo ibujijwe ikoreshwa abana no kubasambanya ariko uyu munsi ntituvuga kubasambanya gusa ahubwo tuje dushikamiye kuvuga imirimo ibujijwe ikoreshwa abana cyane cyane muri iyi minsi
ya coronavirus mu iminsi ya covid 19 aho abana bari mu rugo harababyeyi biyamira akavuga tararara twageze amahirwe ndakubonye umwana arindwa inzara ntarindwa umurimo ngwino unyunganire niba nahingaga umubyizi nkatahana igihumbi nituzajya tujyana uza ni bibiri niba nateruraga umuba w'ibisheke bakamba ibihumbi bibiri nitujyana bazampa ibihumbi bitatu yego aha rero nicyo tugira ngo dusobanure wenda nihuse umwana ninde yego umwana ni umuntu wese utaragiza ku myaka 18 wabyumvishije nubwo ngo yaba afite igihagararo igikuriro cyiza agera mu kigero agaragara nk'ufite imyaka 25 ariko mu gihe atarakwiza imyaka 18 dushingiye ku irangamimerere uwo yitwa umwana nubwo yaba afite ibiro 100 atarakwiza imyaka 18 yitwa umwana keretse mu gihe itegeko ribiteganya ukundi bijya bibaho ari naho umunyamategeko turi kumwaza kutwunganira ariko bigenda bite kuva ku myaka 16 kugeza ku 18 hari imirimo umwana ashobora gukora mu kwimenyereza kwimenyereza umurimo ikindi kubwo amateka yacu y'igihugu cyacu cy'u Rwanda genocide yakorewe abatutsi yatumye hari abana basigara mu miryango bakaba abayobozi akaba aribo bakuru n'icyo gihe hari uburenganzira bw'imirimo bashobora gukora ariko hari umuntu bugufi ubunganira ubafasha kumenya uwo murimo kukorwa ariko iby'akarusho nubwo hari ari gutozwa uwo murimo niba umuntu mukuru umenyereye ahabwa ikiruhuko cy'isaha imwe ku munsi wa mwana ahabwa amasaha abiri ari naryo tandukaniro ry'umwana umenyerezwa n'umuntu mukuru abantu benshi bajya babyitiranya rero akabona umwana w'imyaka 5 imyaka 6 akumva umwana yakwahura inka yajya kuragira ingurube yajya kuvoma ntabwo bibujijwe natwara akavomesho gato ariko ajyane n'umuntu mukuru ariko none ugasanga amwikoreje ijerekani y'ibiro 20 ubwo agiye kuhira inka kandi abizi ko amazi yuhira inka ntagaragara ntabwo sutuzi ni amazi menshi aho rero niho tusaba ngo abadukurikiye hari imirimo ibujijwe nk'uko mu kanya tuza kuyibasobanurira hari n'imirimo yoroheje nk'iyo twavugaga kujyana n'umwana kuzana amazi kubana n'umwana mu gikoni ukamwereka uko bateka ukamubwira ati nzanira umunyu nongeremo ujyamo ryari utwenda twawe mwana wanjye bamesa batya ntufate ya myenda y'urugo rwose ukaba warirukanye umukozi mwana akaba ari we ati nimwe muzayimesa tu njya mise mbona ishusho imwe y'ababyeyi bajya bakora ibintu bisa nk'ibyo ngibyo uvuze umwana mutoya uwavuze 17 ariko hari n'igihe aba ataragera no kuri iyo myaka afite byibuze na 12 13 gutyo urakoze kudusobanurira umwana ninde tugarutse ku ruhande rwawe wowe muri mu bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro abana barimo kandi barakora kugeza ubu ngubu nta bushakashatsi dufite ariko ku bigaragarira amaso hari aho niyo utambuka ari ku muhanda cyane cyane mu nce z'ibyaro hari aho ugenda ukabona abana bari bahonda amabuye ayo twita amakonkase ajya akoreshwa mu kubaka amabuye utambuka ukabona ku mihanda bari kumwe n'ababyeyi babo barimo gufatanya mu by'ukuri ntabwo twavuga ko atari ikibazo gihari kirahari ariko no ku rwego noneho rw'ikigo gishinzwe mine petro na gaz mu Rwanda mu bikorwa byose ndavuga mu rwego rw'amategeko icyo kintu cyitabwaho mu buryo buri rusange kubera ko ikijyanye n'uburenganzira bw'abantu ibyiciro byose yaba ari abana yaba ari abakuru yaba ari bya byiciro byihariye birimo abagore nyine niho haziramo abana aho hose iyo amategeko ategurwa amabwiriza ibipimo ngenderwaho bigenda bigarukwaho ndetse iyo mu bugenzuzi bukorwa mu mirimo iyo ikigo kiba cyaratangiye impushya
kuko tugira impushya zemerera abantu gukora ubucuruzi cyangwa ubucuruzi cyangwa kuyatunganya iyo mu bugenzuzi bukorwa cyo n'ikintu kigenda kitagaho cyane ku buryo nk'uko mugenzi wanjye yasaniye abivugaga iyo binagaragaye ko ushobora gukoresha abana imirimo ihagarikwa yego rushya barwamburwa twebiri no ku rwego rwo hejuru cyane ku buryo mu mirimo y'ubucukuzi mu y'agaciro bigaragaye ko mu kirombe cyawe harimo umwana utarakwiza imyaka yo gukora nta tolerance nyine ntabwo urushya rurarwamburwa kuko twe dufite programme nyinshi zizanamo iyo component cyangwa icyo gice kijyanye n'uburenganzira bw'abana n'uburenganzira bwa muntu muri rusange kuko ubu hari ibyo byaba ikiganiro kirekire hari ibyo bita kugaragaza nk'umuko y'amabuye amabuye agomba kugaragara ko yacukuwe mu buryo bwubahirije ibipimo n'amategeko atari byo mu Rwanda gusa ubu ni ku mpuzamahanga hari ibyo bita OECD guidelines mu rwego rw'isi aho ugomba kugaragaza ko amabuye wacukuye atari adakomoka mu kunyunyuza abantu imitsi y'abantu noneho urumva iyo bigeze ku bantu by'umwihariko ku rwego rw'ikigo n'abafatanyabikorwa dukorana kugira ngo amabuye yawe ajye ku isoko ibyo kuyacuruza niho baba kuba rubarijwe ibintu byose birimo no kudakoresha abantu abo muri rewe uwo muri sendika bo barabizi cyane ko kugira ngo ukorerwe hakorerwe ubugenzuzi bukwemera kugira ngo ubone ibimenyetso bijya ku mabuye kugira ngo ajye ku isoko ari asukuye tugita arasukuye mu buryo bugaragara fizikali ariko aranasukuye ku buryo yageze aho mu buryo wayagezeho ku buryo wayabonye nta guhuguza nta mitsi nta maraso y'umuntu yamenetse kugira ngo amabuye aboneke urumva ubizi nuko rero niyo bita ngo ujye tuyisa ngo iyo turi mu kureba inkomoko y'amabuye aya mabuye yacukuwe ate yacukuwe nande nta bana barimo n'abagizi ba nabi bagufashije muri ibyo bikorwa kugira ngo uyabone ese ikirombe cyawe cyujuje ibisabwa ese ikirombe cyujuje ibisabwa hari urutonde rurerure asiranse yabo bantu just bageze ikibazo turavuga bakoze ufite yego ese nta bindi bibazo byo kwambura abantu amafaranga yabo urumva rero kuri buri kigo twebwe turi navuga ko tugeze kure iyo ubukangurambaga bagenzi bacu barimo tudusa naho twabitangiye kera kuko ntabwo ikirombe cyawe cyahabwa uruhusa rwo kugira ngo ujyane n'amabuye ku isoko kandi kirimo kakantu kandi ugenzi ubwo buhoraho buhoraho ntabwo ari rimwe uvuga ngo waragenzuwe ubu noneho wakwikorera igihe icyo ari cyo cyose ayo ari yo yose bagenzi baraza bitumye ntekereza tukiri mu bijyanye n'amabuye y'agaciro cyangwa se n'ubucukuzi kuko umunsi ku munsi dusoma amakuru hari igihe kigeze kugera agarangwa mbese nka turu di Rwanda aho abantu bakomeje kugona ibihumbi bajya gucukura amabuye y'agaciro ariko nanone nza kuza kubaza Andre umunyamategeko muri rewu aransobanurira arambwira ati benshi bajyamo hariya bitemewe n'amategeko muri ibyo bucukuzi bw'amabuye y'agaciro kubera iki akeneye ayo mabuye y'agaciro cyangwa se atuwakoramo ntibaramenya kwizigamira ntibaramenya ibintu byose kuko rewu nibwo yari ikiza isanga harimo ibibazo noneho umuntu yagwa mu kirombe bakavuga ko yari umujura bakavuga yuko ari umuntu wari uje wenda mu buryo butemewe n'amategeko y'ikirombe ese ibyo ngibyo byo ntabwo bishobora gutuma wa muntu nanone atabona uburenganzira bwo gushyira amabuye ku isoko ariko nubundi ngaruka ku iyo nsanganyamatsiko yacu yo kureba niba abana badakoreshwa imirimo ibujijwe aho natangiye mvuga ko hari abantu ugenda ubona ku rwego rw'ikigo gishinzwe imyenda ya peteroli na gazi mu Rwanda iyo hakorwa ubugenzuzi ahenshi tugenzura cyane cyane aho ikigo cyatanze impushya hari aho uzagera ugasanga ku irembo ry'umuntu umwana na nyina bafite ikirundo cy'ayamabuye nakubwiraga arimo kokasere barimo barahonda ku irembo hariya ntabwo ikigo cyahamenye kuko nta ruhushya twahatanze niyo mpamvu bisaba ubufatanye bw'inzego zitandukanye hari inzego hari umurenge rero kuko umudugudu akagari ukazamuka ageze hejuru wenda ku nzego zifite sitirigiti ihamye ku karere ntuzasanga ushinzwe umurimo ni ukwiye kubareba akodini ahuza ibyo bikorwa byo kureba ngo ese nta bana bakoreshwa mu karere kacu ariko ngarutse ku kigo twebwe turavuga ngo mu bugenzuzi dukora tujye kureba mu birombe
niho muri ugufasha aho twatanze impushya ese amategeko arubahirizwa se amubwizwa arubahirizwa none hari ko hanazamo nibyo waruvuze benda by'impfu impanuka ziba kuko kuba igihugu ikigo gishinzwe kureba amategeko ko yubahirizwa mwene umabuye aho ngaho ya nubundi uzumva abantu bafashwe uzajyumva no minsi ishize wagiye ngo arabafashwe numva ngo abahabaye guhana amakuru bakatubaza ku kigo atari ko ahahana n'abantu bacukura bimeze bite hari uruhushya tutabo nta rubya ruhari ahubwo bari kwiba n'ibisambo bakurikiranwe n'amategeko mu ribi kajyamo n'izindi nzego bakurikiranwa ariko ubundi abafite ibyangombwa byuzuye naho nyine usanga dukurikirana tukara ko nta bana barimo bakoreshwa imirimo cyane cyane ko iyo yo mu bucukuzi iranavunanye n'abakuru bavuna mugenzi wanjye yavugaga iby'abajyanye n'amasaha y'ibiruhuko n'ibiki ho birabujijwe rwose ntabwo imirimo ntabwo bana bimenyereza na kata ntabwo bana bimenyereza imirimo ikorerwa mu birombe yego tukiraho nk'uko umuyobozi amaze kubisobanura muri ubukangurambaga twabonye mw'amakuru atandukanye iyo tuvuga ibirombe mine na kariyeri byose siko bifite impushya urebye abadafite impushya nibo benshi kandi barakora bigenda bite umuntu arajya mu murima we akabonamo ibumba akabumba amatafari ayo matafari iyo bigitangira ntaho hajya kwaka icyangombwa abayirwa ugasanga harimo n'umugore n'abana na nyina bukwe na nyina wabo babonye imari icyo gihe ajya kubijya kugera ku rwego rwo kujya kwaka icyangombwa hari amakosa menshi yakozwe ubwo mpereye ku matafari hari uvumbura umucanga mu murima we cyangwa isuri yanyuzemo akagenda yorashyira ku muhanda hari ibirombe cyangwa mine na kariyeri biri forme bifite ibyangombwa aho iyo urebye ubuyobozi kuhera ku rwego rw'ibanze kugeza ku rwego rw'igihugu habayeho gukumira ikoreshwa ry'imirimo ibujijwe mu ikoreshwa abana nta bana bagaragaramo ahubwo ikibazo nk'uko umuvandimwe amaze kubivuga ni ba bandi bakora batagira icyangombwa cyanditseho n'izina rye wa wundi wabonye ibuye mu murima we cyangwa kubera gushakisha imibereho yamabuye bacyarizagaho isuka ari guhinga akayegeranya agahondamo konkasi akaruna imbere y'umuryango nawe ngo afite imari ubikeneye akazi akabigura akagenda abo rero bamaze kuba benshi kubwo gushaka imibereho aho niho nagiraga ngo abatwumva bataza kugira ngo hari ibigo bikora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro byemewe na leta cyangwa byahawe ibyangombwa bigaragara mw'abana oya ahubwo ni kwa kundi umuntu ashakisha ku muhanda arimo yishakira ubuzima akabikora cyangwa yarabonye n'ahandi umuntu agiye abikora noneho byagera rero mu minsi abana bari mu rugo byo byafashe indi ntera abana bari mu rugo ubu kubera iyubakwa ry'amashuri amatafari ari gukina imari ishyushye buri wese ari kubumba wabumba n'inombe isanzwe aho rero niho tukora ubukangurambaga kandi ubukangurambaga bumeze gute uruhare rwanjye nawe yewe rewu yewe RMB ikigo cyo gishinzwe mine na kariyeri muri make ubugenzuzi bukuru ku rwego rw'igihugu uruhare rwanjye nawe iyo mvuga ngo njyewe rewu wowe muyobozi nawe wowe umuturage wowe mwana uhise wowe muntu utambutse mu kurwanya imirimo ibujijwe ikoreshwa abana nibyo turimo kuko wa mwana ntabwo akora nijoro akora ku manywa ari gukora ku manywa tumubona umutwara sibo amureba umuyobozi w'umudugudu na komite nyobozi bamunyuraho ku murenge bamunyuraho kandi buriya nk'uko umuyobozi abigaragaje inzego zirubatse urebye guhera ku mudugudu harebaho amakomite ashinzwe kurwanya imirimo ibujijwe ikoreshwa abantu kuzageza ku rwego rw'akarere kugeza ku rwego rw'igihugu buri wese rero ubu bukangurambaga turimo turavuga ngo uruhare rwanjye nawe kurwanya iriya mirimo ibujijwe hari imirimo ibujijwe rero abantu mu kanya turayibasangiye niyo mpita nkomerezaho iyo ushyize mu gaciro mpere ku buyaya
umuboyi murugo umukozi wo murugo wenda twavuze mu mabo y'agaciro katugaruke muri rusange umuntu weze bava muzashakira kana gatoya gatoya uzashakira kana gatoya mbasha kuba nabwira kakanyu Baba nuvuga ngo umuntu wese utangiye kugira imibereho ari uwacuruzaga butike akabona avuye ku 5000 ageze ku 20000 akeneye umukozi wo mu rugo kandi akeneye ka kana gato yabwira kagabo atubaka kagenda ubushize mu kiganiro naje si ubundi ko hari amashuri yigisha imyuga niyo myuga akaba arimo guteka gutera ipasi neza kuki tutafata aba bakozi babyize mu ishuri barengeje imyaka 18 bakuze bazaguha serivisi ukaba ukarya ibyo kurya nk'uwaririye muri hoteli kuki ushaka kakana niho namenye amakuru ngo kakana gahembwa make niho gahaye 10,000 karemera wa wundi warangije ishuri ahera kuri 50,000 noneho ikindi abatwumvaga badusangije ngo kakana karareba ntikitegereza kareba gusa niyo bakabwiye ngo mvano gahita kagenda ariko umuntu mukuru washyiramo ubwenge yego ngo ibyo byose nibyo bituma abantu bashaka utwana duto kurusha baba ndi bakuru baba ndi bakuru kandi umurimo ibujijwe ikoreshwa abana nuriyeho mu rugo urimo ubundi umurimo ubujijwe n'ukoreshwa umurimo woroshye duvuga mu mwana akagombye gukora nukorwa guhera saa moya za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba none rero wa mukozi uzitegereze ne uryama nyuma atinze saa 4 z'ijoro saa 5 z'ijoro akabyuka ryari saa 11 saa 11 ubwo se byamaze kubiki deja yamaze kuba umuntu mukuru mu bukangurambaga rero uruhare rwanjye nawe nuwaba umufite mu rugo uyu munsi urumva ko hari itegeko mu kanya tuza kugusangiza yego rizaguhana yego wa wundi ukoresha umwana ugize gute ufite imyaka mike ni kenshi tujye tubibona mu ngo zacu akenshi kenshi cyane ashaka umwana umufasha imirimo kandi twaje gusanga nyirango maze kuza no kubigarukaho hari ababyeyi boshya abana ngira ngo twese tubyemera turabyemera nk'ababyeyi hari ababyeyi boshya abana nigeze numva umubyeyi mu cyaro avuga ati ahangaha wicaye urindiriye ko uri igiti cy'umuvumu tuzakubazamo byibuze n'umuvure mu tujye tudashyiramo n'iyo mintoki dukora umutobe wagiye mu mujyi ugashaka akazi akabibwira umwana yaburiye ubushobozi bwo kurangiza byibuze na segonderi akabibwira umwana ukivuga ati ndacyari mu kwaha kuko ababyeyi banjye mbe mbona nabona n'uwo muco wenda w'ababyeyi ababyeyi akaba aribo bagira gute basunika abana muri ya mirimo ivunanye nigeze mbona nanone ndi umubyeyi wajyanye umwana we mu kumba amatafari akajya bajya kumba amatafari ku ishansiye umwana agatahana 5 umubyeyi agatahana ibindi 5 nk'uko bivuze bikaba 10 noneho umubyeyi bamufashe ku ishuri bamucamande ya 3 aravuga ati nta kibazo Mwancha bitatu yakoreye 5 kuko afite deficit ya 3 bibi. Ibi ubwo jo zongera iyo bindi 5 bibe 7 yongere mbaye 7. Bukumva imibare ye iri hejuru kurusha uko umwana ajya kwiga kandi biza kurangira ko umwana ageze gute avuye mu ishuri. Yego. Nyemerera utubwire noneho detaye z'imirimo ibujijwe ikoreshwa abana. Muri make umurimo ubujijwe ku mwana ni umurimo wose ubangamira uburenganzira bwe ubuzima bwe cyangwa uburyo bw'imibereho y'umwana iyo tuvuze kubangamira ubuzima bwe no kuvuga ngo ntago bimwangiza ku gikuriro no mu mitekerereze ningera ku ngaruka mbi ndaza kuvuga ihungabana ndaza kuvuga igwingira ndaza kuvuga no kwiterambere haba we umuryango n'igihugu kuko abantu benshi bajya bibeshya ku mwana ari uwawe wowe se na nyina kandi umwana ni uw'igihugu Imuyo mirimo rero ibujijwe ni imirimo ibangamiye imiterere y'umubiri cyane cyane imikurire n'imitekerereze cyane nk'imirimo yo mu rugo bayisubiramo imirimo ikorerwa munsi y'ubutaka munsi y'amazi kandi harehare cyangwa hafunganye twavuga nko gucukura amabuye y'agaciro na kariyeri gucunga no gucukura amabuye nayo ni imirimo ibujijwe imirimo ikoreshwa imashini n'ibikoresho bishobora kugira ingaruka mbi ku buzima bw'umwana gukoreshwa mu nganda ndetse no kubyuma bisya zamure amwe basya imyumbati basya ibigori imirimo isaba guterura no kwikorera umutwaro uremere kuba karani ngufu
Nayo ni imirimo ibujijwe ikoreshwa abantu. Uwamuhaye ijerekani kandi ya litiro 20 afite imyaka 67. Yego, imirimo ikoreshwa amasaha menshi cyane cyane imirimo ya nijoro. Imirimo y'umutekano. Burya nta mwana munsi y'imyaka 18 wemerewe kuba yakora imirimo ijyanye no gucunga iby'umutekano. Muri rusange iyo tubivuze gutya ntitugende dutanga ingero abantu ntibabyumva. Iyo tuvuze ngo imirimo ikorerwa munsi y'ubutaka cyangwa mu mazi. Iyo tuvuze mu mazi no kwinura umucanga. Kandi twe tubona mu bishanga bimwe na bimwe umukuru n'uri gutunda ajyana ari kucukura n'umwana. N'umwana. Gucukura n'umukuru ari kutunda ajyana n'umwana. N'umwana. Iyo tuvuze mu butaka mu yobozi narcissist turi kumwe iyo mu by'amabuye y'agaciro. Uziko bacukura umwobo umuntu akawugenamo hafi kilometero. Ibyo bita tine. Ariya muntu uza mu buvumo babanyuramo haba ari hari hari. Ni uko bivuga mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro hari ubwo basanga amabuye agikuzimu. Atarazamuka. Aho ajya rero bayakurikirayo. Bayakurikirayo kugeza nyine abarangiriye. Ntabwo yageze ku mabuye ashaka arekeraho. Ahubwo arakomeza tukigiye amabuye azarangirira. Akazi k'umucukuzi ni ugushaka umusaruro. Yego. Igihe cyose umusaruro akiwubona rero ntabwo awureka. Ntabwo awureka. Arawukurikira. Ni nayo mpamvu navuga ko nk'uko yari abivuze Sane. Imirimo y'ubucukuzi yo rwose ku bana irabujijwe nta. Ni forbidden. Irabujijwe ni kirazira. Ni kirazira. Ni kirazira. Akaba ariyo mpamvu ubundi binasaba cyo gukora binasaba ubufatanye n'inzego zitandukanye. Kuko niba twabujije nyiri kampani cyangwa umushoramari gukoresha abana ariko wagera mu rugo ugasanga ku irembo ari kumwe n'umubyeyi cyangwa ari wenyine aho ngaho hamwe hatari umushoramari noneho ari kubyikoresha cyangwa bikoreshejwe n'ababyeyi nk'uko yabivugaga ahubwo bisaba n'izindi nzego zitandukanye yaba ari iz'ubuyobozi bw'ibanze yaba ari abashinzwe imibereho myiza y'abaturage kuko ntabwo igihe cyose twebwe turareba iby'abashoramari ariko hakaba yabije ari izindi nzego noneho zireba noneho n'abaturage muri rusange twaba dukoze ku buryo umushoramari yirinda icyo kintu ariko nk'uko bivuga hakaba hari abandi bantu ku mpande bashora abana muri ya mirimo ibujijwe birasaba ko haba ubufatanye ndetse hakanabaho no kugira ngo abantu ikibazo bagire icyabo no guhindura imyumvire kuko hari ubwo umuntu abona umwana niba ari guhonda amabuye ati nta mbaraga ari gukoresha ntabwo bivunanye ariko reba na risike ziri muri biriya bintu biriya bintu bitumuka hari bitumuka nyamara akora amasaha menshi amasaha reba kariya kabuye kagiye kamwe mu jisho ivumbi rimwinjiramo n'urugohiro uraryana n'urugohirwa harimo risike nyinshi cyane ku buryo abantu bakwiye guhindura imyumvire bakumva ko badakwiye gushakira indonke mu bana yego bakareba imirimo hari yemewe ubu byanabaye byiza ko noneho hari yemewe n'itemewe turebe ibibujijwe twayirinze tukayireka tugaha abana imirimo reka buri murimo utavunanye nawe uburezi ngende umunyamategeko ariko yagiye mbwira abantu ntabwo ari ngombwa uyoborwe n'itegeko kuko ikintu kiri ubwacyo urakibona uranacyumva batarinze kubwira ngo itegeko rirakibuza ndashaka noneho waramaze kutubwira imirimo ibujijwe nyine gukoreshwa abana ndashaka noneho mudusangize abadukurikiye by the way nimero ni 0786685063 duhamagara cyangwa se utwohereze ubutumwa dusangire ijambo ndashaka mudusangize itegeko rivuga iki ku muntu basanze ubwo ni mu bariya bacukura amabuye y'agaciro ariko nkawe w'umuyobozi mukuru mukatubwira itegeko rivuga iki ku muntu nk'uriya basanze afite abana akoresha batujuje imyaka y'ubukure mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ubwo nawe batubwira uko wenda ubyumva ntabwo ndi butandukire ngo njye inyuma y'amategeko areba ibicuruzwa by'amabuye y'agaciro ariko ubundi hari ibihano bikakaye bikakaye gukoresha abana ariko iyo tuje muri ibitirimo by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro nibyo nabaze nkubwira kare ko ntabwo toleranse ni zero zero toleranse ni zero kuko urahera n'uwo musaruro uri gushaka ntabwo uzanyura ku isoko gute gute kandi harimo kuko twamaze kubonamo inenge kandi inenge itoroshye nibyo by'ukuri utazanyura ku isoko si urumva uri gukora iki urabibuza so turakugira inama ngo koresha abantu bakwiye kubaka bazima bakuru ndetse n'abafite ubwishingizi ubu noneho turi kubona na rewu bahe n'amasezerano unabahembere mu za sako cyangwa za banki babona uko babona ibiteza imbere babona inguzanyo ibi by'abana twe ikigo gishinzwe mine peteroli na gaze
icyabana cyo ubu namateka mwebwe mwamaze muri advance n'ukuri nabadukurikiye bakurikiye televiziyo akabaza ahantu hari umwana mu kirombe wenda binyuze kuri telefone cyangwa ariko dufite nabantu kuri muturere dufite n'iyazo n'iyado amakuru ku kigo hariya kuri bati kirombe kiraha naha nyamara nubwo mwavuze ko ntabana twe turabize ko bariyo aduha amakuru mu gikari yego tubyikurikirana ariko abanze numve wa mugane cyo abantu bavuga basanga atari ahantu hari abantu bafite amabuye bacukoza abana alo btn alo wiya alo yagiye nimero 07 7 8 5 0 uraduhamagara cyangwa se utwohereze ubutumwa wari ukiri kutubwira uti mwebwe ni zero tolerance ndetse n'ibihano biraremereye kujyanye n'ibintu abana mu birombe by'agaciro kuko uretse no kuba twakubuza twakwambura uruhushya cyangwa tukaruhagarika ubwo dukorana n'izindi nzego dukorana na RIB dutanga amakuru hariya hari abantu twambuye uruhushya ariko banakoresha abana ubwo RIB nayo igafatira aho ngaho ubwo urumva hahise haza ari bya bintu navuga abantu ntabwo njya mu bindi ariko hahita haza none amategeko ahana haza amategeko ahana kuri abo gukoresha abana birashobora no kuba no nabyita ku sinzi uko babyita mu kinyarwanda ari kunyunyuza imitsi abandi human exploitation ni ya biravuga kunyunyuza imitsi kuko umwana ntumuheba nk'umuntu mukuru kandi yivuze ngo ayo muhaye yemera yo kandi n'iyo uzasanga ari wakoze akazi kenshi noneho ufatirane ku mbaraga nke uvuga uti wowe umwana ajyana aya ngaya kandi ari wakoze akazi kenshi yego ariko urumva bifite ingaruka nyinshi umwana ntaba agikuze oya physically and mentally umwana aratangira gukora ibintu igihe cyo kuzakora akazi ke azaba yarashaje ubu ni igihugu kirahombeye kuko kirabura manipa mu gihe kiri imbere ni nyuma buravuga rero ko ari bari bose kugira ngo urwo rugamba ni urugamba kuko iyo ugiye mu cyaro ahantu henshi usanga uretse n'ibintu tuvuga byo mu y'agaciro na kariyeri usanga no mu zindi no mu bindi byiciro by'ubuzima mu buhinzi mu byayi ubona abana benshi bari bakora imirimo n'imizigo n'abacunga umuceri alo btn alo bano sinzi nimba babatinye reka nk'uko amaze kubisobanura ko bahita bamwa icyangombwa yakoreshaga bahita gisubizwa n'abagaragarije yuko hari n'abatagira ibyangombwa bo bahanishwa iki yego itegeko rivuga yuko umuntu kuko hari umuntu akaba na sosiyete umuntu ku giti cye itegeko rimuhanisha hagati y'igihano iyo urukiko rwamuhamije icyaha ahanishwa hagati y'igihano cy'imyaka 2 kugeza kuri 5 buretse hakaba n'ihazabu iyongera hagati y'ibihumbi 500 na miliyoni 5 ubwo ni ukuvuga ngo ni umuntu ku giti cye noneho iyo bigeze ku kigo rero kuko ikigo ni sosiyete morale cyangwa ni navuga ko atari umuntu uvuga ngo urashorera ujya gufunga we icyo ahanishwa ni za mande igihe abandi umuturage wakoresheje umwana imirimo ibujijwe ari hagati y'imyaka 2 n'imyaka 5 kuri sosiyete nta gifungo kiriho ariko byagera ku mande y'amafaranga ya yandi umuturage atanga kuri sosiyete akubwa 2 no kuvuga ngo aho kuba hagati y'ibihumbi 500 na miliyoni 5 ubwo ni hagati ya miliyoni 1 na miliyoni 10 n'amafaranga menshi noneho hari n'ikindi mu bukangurambaga badusangije abayobozi bijya kugera ku urwo rwego hari ugushyirwa kuri lisite mbi mu mudugudu kuko iyo tuvuga imirimo ibujijwe ntabwo twe tureba gusa iyo mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro tureba n'ababumba amatafari murabareba barindisha abana umuceri ngo inyoni zitona bose aba bajyana mu burobyi abana bakirirwa bameze nk'imbata batetse abandi bari kuroba iyo mirimo aba mu bisheke aba bose umuntu wese wabigizemo uruhare ni ukuvuga ngo
guhera hari iwabo mu gukangura mbaga turavuga ngo niba munenge kuko buri mu mudugudu hari inshuti z'umuryango yego umugabo n'umugore yego kugeza ku rwego mu nteko y'abaturage bakamunenga ngo uyu nguyu ni wa wundi ukoresha abana imirimo ibujijwe iyo ni isura mbi muri karitsiye ha handi bigera ku rwego rwo guhanwa byafashe indi ntera ari nayo mpamvu na wa wundi wikingaga ngo ntibinde turi kumubwira ngo uruhare rwanjye nawe si cyo gusa hari nimero yari ibu nkuko Narcisse amaze kwivuga 116 umuntu umubonye ukiherera nta mayinite agenda ati hano hari umuntu uri gukoresha umwana umurimo ubujijwe iperereza riratangira hari komite z'abana ku rwego rw'umudugudu kugeza icyo bita ko komite y'abana kugeza ku rwego rw'igihugu nayo irwanya iyo mirimo ibujijwe ikoreshwa abana ibihano ni byinshi bitandukanye ariko ku muntu we nka sosiyete no mvuge sosiyete ifite icyangombwa nk'uko Narcisse yabigaragaje we bwaba ari icyangombwa arakibura ibyo yakoze byose bikabivaho gusa ugasanga yararuhiye ubusa ari nayo mpamvu tuvuga ngo nyaboneka uruhare rwanjye nawe kurwanya iyi mirimo ibujijwe kandi tugashishikariza n'umwanya mwiza wo kuvuga ngo rewu sendika rewu itanga ntabwo ikora ubuvugizi gusa itanga n'ubumenyi mu by'amategeko umuntu akamenya ngo ibyo nemere kuba nakora mu kazi kanjye ni ibitegeko byemera ibibujijwe n'ibi uburenganzira bwanjye ni ubu niba ari ahavutse ikirombe niba ari ahavutse kariyeri ni umucanga abakozi barimo bose badusangiza tukabasanga tukabasobanurira ibyemewe n'amategeko mu byo bakora ibitemewe bakaba abasendikalisti muri rewu izo ngorane zose zatuma itegeko ribahana zikavaho ibyo byose turabishoboye mvuga ni rero ngifite umwanya w'ijambo iyo tuvuga imirimo ibujijwe kenshi ari umuco nyarwanda ngo umwana arindwa inzara ntarindwa umurimo kenshi iyo tumaze gusobanura ingaruka mbi ziza ku murimo umwana yakoreshejwe urengeje ubushobozi bwe nibwo ababyeyi babyumva nk'iyo tuvuze kugwingira reba wa mwana wikoreshejwe ibintu biremereye igihe kirekire iyo tuvuze kugwingira ni ukugereranya ikigereranyo cy'ibiro ufite ikigereranyo cy'imyaka ufite n'igihagararo ugasanga umuntu afite metero 1.20 cyangwa na 30 afite imyaka 13 afite 18 tugiye mu bushakashatsi bwakozwe mu ibarura rusange ryabaye mu Rwanda 2014 2015 kugwingira uzibiri ku gipimo cya kangahe 38 ni byinshi kandi kugwingira ingaruka zabyo ntabwo ari ibintu ubona uwo munsi umuyobozi yavuze ati se nidukomeza bikaguma gutya abakozi mu myaka 30 ntabazaba bahari turi kujyana ubwo mpere mu kugwingira ngenja mvuga n'indwara zandurira mu iyo mirimo iyo tugiye mu bucukuzi hari indwara z'ubuhumekero cyane hagiye haba n'amakesi ngira ngo murayazi zaba igitumbu zaba izangiza ibihaha nabonye bavanamo n'abafite amasinzi akazamuka hari indwara zituruka ku mvune aribyo bita ngo ni igikindi mu kinyarwanda ugasanga rwose umuntu umubiri we buri gihe ahora ananiwe ariko iyo mvuze ibyo hari ingaruka z'ubumuga bw'igihe gito n'ubumuga bw'igihe kirekire tuvuge nk'uwibuye ryaguyeho rikamuhitana akaboko umwana imashini yari intoki ni ukuvuga ngo ubuzima bwe bwose aza nta kaboko bakagurira nta soko ry'akaboko iyo ari akaboko kagiye hari n'ubwo bitwara akaguru noneho hari izindi ihungabana reba umwana uhora ubyutswa 10:00 ngo ajye kuvoma ubyutswa 10:00 za mu gitondo ngo ajye mu murima w'ibisheke kugira ngo ibisheke umusaruro wabo ugere ku isoko abandi batarahagera
nuva ngo igihe cyose abayishishikagura avuga ati baraje kumbyutsa kenshi kubara ko ari umwana uryamira uzi kiba hari nubwo ababyeyi babamena aho amazi akamubyutsa akoresheje amazi amazi ngo n'ubundi uzaba wawundi nanze kubivuga kuri televiziyo muzaba umugabo ngo umubona kare ngo uzaba kwakuri kuko atabyutse kare ibyo bitutsi umutongera kumutoteza kumutoteza bikinjiza umwana mu ihungabana okay bivuga ngo gukoresha umwana imirimo ivunanye bifite kwangiza n'imitekerereze ye imitekerereze ye igikuriro cye noneho hari n'ikindi bimujyanamo niba ujyanye umwana mu mirimo ituma atangira gukabakaba amafaranga agahembwa hakiri kare umwana natangira gufata ku mafaranga afite imyaka 10-12 uwo mwana azaba agitekereje ishuri urebye mu ma interview agenda agaragazwa n'abana ngo noneze ko nabonye amafaranga mane ishuri nzaba njya gushaka yica si icyo gusa wa mwana wajyanwe hahandi muri ya mirimo akajya mu dukungu tw'abandi bakuru niwe ujya mu biyobyabwenge niwe ukoreshwa za ngeso z'imbi bwa busambanyi bw'imburagihe iyo umuntu yatangiye gufata ku mafaranga ibintu byose yari akeneye ahita atangira kubibona urumva n'ishuri biba birangiye n'ishuri biba birangiye wakwigirya igihe ndetse na debeti abana bavuga bati ko n'ubundi ushaka amafaranga wiga kugira ngo ubone amafaranga amafaranga ukaba wayabonye ishuri urigirya iki ntabwo yarishobora kuko abameze nk'abo mukuru iyo amafaranga yagushiranye uhangayitse nawe warahangayika umwana rero wiga amafaranga yashize urumva ishuri ntiyarishobora yego rero biba byiza kurinda abana ko bakorakora ku mafaranga hakiri kare bakazakora igihe cyabo kigeze kandi n'ubuzima bubiyemerera turimo dusa n'abagana ku musozo ati mwiriwe neza ati ababyeyi nibo banyirabayazana mwebwe murabikoraho iki nk'uko twari twigeze kubigaragara ko ariko atari cyane ababyeyi abenshi nibo bohereza abana mu bucukuzi bw'amabuye mu mirimo ivunanye kwa ni ukuvuga ngo niba umubyeyi nigeze byumva no mu mateatire bajya banabikina niba umubyeyi ngewe ntabonetse nohereza umwana wanjye aho kugira ngo baze kumara nk'aho ntakoze akamwohereza wenda muri uwo murima w'ikawa cyangwa se mu murima w'umuceri cyangwa se n'ahandi naho ngaho akaba yamusigariraho ku ishansi akaba ari gukora wenda izo kokazi ese mwebwe mu bukangurambaga mukora wenda nimwe mu bukora cyane ariko nawe hari ukuntu mugenda ababyeyi mubaporocinga mubageraho gute ndetse mubaha n'izihe mpanuro kugira ngo badakomeza kohereza abana cyane cyane nk'ubu ngubu turi mu gihe cya covid-19 amashuri ni hafi umwaka utaha ntiturabimenye kwa cyenda n'ejo bundi ariko bibaye ko ari mu mwaka utaha mu kwa mbere mwazagira imibare minini y'abana batazasubira mu ishuri cyangwa se bazasubira mu ishuri baramaze kuva muri modi yo kwiga ngira ngo akabyinira mbanze nubwo twe dushinzwe gucukura amabuye y'agaciro na kariyeri gushyiraho amategeko kureba ko yubahirizwa dufatanya n'ibindi bigo n'izindi nzego za leta zose ntabwo iyo ikigo gifite ubutumwa nk'ubwo ngubwo ari bwo kibandaho gusa n'ubundi ubutumwa tubufite kugira ngo bugire icyo bumarira abaturage amabuye agiye agacukurwa akatunganywa amafaranga akaboneka abaturage ntabahari ntacyo byari bimaze byose bikorwa ku neza y'abaturage duha umushoramari amafaranga uruhushya ngo agende acukure ateze imbere abaturage wenda tunahereye ku mpamvu yo kugira ngo abantu boroshye ishoramari leta yoroshye ishoramari kugira ngo abaturage babone akazi bibesheho neza bishyurire abana amashuri babahe iby'ingenzi bikenerwa urumva ko umwana agomba kuba yitaweho ntabwo ari ukugira ngo ajye muri ya mirimo yitabwaho n'ababyeyi be leta yoroshye ishoramari kugira ngo uwo nguwo uje ajye atanga umusoro umusoro nuboneka leta yubake amashuri meza amavuriro meza byose byiza ku neza y'abaturage ni byinshi ni shene ndende rero tutanze uruhushya twebwe uretse n'ibyo tuzi leta izakora nyuma y'icyo gihe turakubwira tuti rero wa muntu we ahantu ugiye gukorera hari abaturage bakeneye kubona ibyiza wazanye hano muri gahunda ukora z'ishoramari n'ibikorwa byawe
giramo bimwe na bimwe ugendera abaturage muri buri direct muri buri direct bigaragara yego niba bagiye kubaka amashuri ugomba kugira uruhare mu ibyo naba bagiye gukora umuhanda utaru cyakusa cyangwa kugira neza na ugira muri mu rumwe turagushaka kubona ukora muri ibyo niba ari gahunda yagira inka abana babona amata babona iki turashaka kubona societe yawe ari icyo yakoze tubone raporo ari byo wakoze ubone rwa muntu ntabe ariwe ntabe tumubonye none yagiye gukoresha baba urumva ya gahunda yose yaba yayishe abayishe twebwe rero turavuga ngo reka tuze turebe kuri gukora neza ibyo twagwerera uruhushya ariko turashaka no kubona ugira uruhare mu iterambere ryahangaha iterambere ry'abaturage baturiye ikirombe niko tubyita kugira uruhare mu iterambere ry'abaturage baturiye babese tubana amasezerano bano amasezerano buriya basinya abaturage ko hari icyo wiyemeza gukora mu bijyanye no guteza imbere abaturage ba ikirombe kiri umusanzu wawe ugomba kuba uri aho ngaho mu mafaranga eh mu mafaranga wow yego ubu rero ntabwo twabona noneho wazanye abana mu kirombe kandi ngo twashaka ko uteza abantu imbere ubwo gahunda zaba zihabanye niba mubwira ngo aho ubu nta nubwo sinzi wenda aratubwira rero uko bajya banyura mu birombe sinzi niba aho yabasanze abana muri mina agasanga ari mw'abana azanye abana barabiruka aringiza amatsiko yo kubaza gutyo nyine mubabwira bati mbere yuko mukora cyangwa se nubwo bo murakora mutange umusaruro hano muri aha harabo mwarabonye mukavuga ati turabafungiye kuko bitwaye nabi cyangwa se baba barakoze amakosa nk'ibirombe bimwe na bimwe nyuma yo kudakurikiza amategeko n'amabwiriza yanyu bakaba byahagara mubwire hari nko guhera mu mwaka w'2012 ubwo hatangiye iyi gahunda yo kugaragaza inkomoko y'amabuye kugira ngo amabuye aze ari asukuye ari clean ibuye rifite ireme hari imyaka twagize abana babaga mu birombe ariko batuye bamwe bajya gushaka amabuye bajya gushakisha iki ariko kuva icyo gihe 2012 nko muri za 2012 kugeza uyu munsi naho wamubona ni hamwe umuntu aba abundabunda yihishe azi ko rwose yari sakiriye ahakiri ikibazo ni ya makariyeri nagiye nkubwira aho usanga ahantu hatari uruhushya usanga n'irembo bakarumba kandi gutya ntabwo uzagenda ngo ubaze ngo uruhushya ni hasa n'ukorera reka aho rero niho bisabwa noneho ubufatanye kubanza ukamenya wa muntu bisa nko kuko hari n'imari ariko noneho bitujuje ariko ngira ngo ubu n'ubufatanye tugirana nari na minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu n'izindi nzego turi gukangurira abantu kuvana abantu gukora mu mirimo itemewe ubu byabaye icyaha gucukura kariyeri udafite uruhushya ni icyaha nabyo REB urabikurikirana kuko uhagiye uburyo wo gusaba impushya guhera urwego rw'igihugu kugeza urwego rw'umurenge aho hose wasaba uruhushya kugira ngo tuzagire witwaza ko yawe uzasabira uruhushya noneho numara gusaba uruhushya uba ugiye mu buryo bwemewe tugukurikirane ariko ubu ntegeza ko nibyo bya kariyeri tuvuga byo ku irembo nabyo bizagera kuko ku murenge naho batanga uruhushya rusabe ku murenge cyangwa rusabe ku karere cyangwa niba ufite amafaranga ahagije wajya mu mushinga munini uzo rusabe ku rwego rw'igihugu tugendemo neza ndagira ngo mbwire ariko rero turaba duhaye isa nkaho yashize ngo kare cyane ariko muranyemera twihuse ubutumwa mwageneye abadukurikiye nawe zagarukaho mu kanya gutugendera ubutumwa noneho tugenda twihuse iminota ngo yarangiye murakoze cyane uruhare rwanjye nawe kurwanya imirimo ibujijwe ikoreshwa abana reka nongereho n'umwana waje gushungera aho iyo mirimo ikorerwa nawe ntiyemere kuhagera nawe wowe wemeye ko baza gushungera itegeko riraguhana icyo nacyo nagira ngo abantu bakimenye hari ukuyimukoresha ariko ngo n'uwo bahasanze yaje gushungera kuki nyina yamuretse kuki bamuretse kuko ashobora kuhahurira na agisida hari urugero rwabereye Rusizi mu by'amatafari mwarabyumvishe mu binyamakuru abana barapfuye ndumva nuvuga ngo uruhare rwanjye nawe kurwanya imirimo ibujijwe ikoreshwa abana cyane cyane ikoreshwa abakozi bo mu ngo hari abakozi babyigiye bahenda tubaha akazi ariko twubahiriza uburenganzira bw'umwana umubyeyi uvuga ngo ntiyarabizi niyo mpamvu turi mu bukangurambaga umwana afite uburenganzira bwo kwitabwaho kugaburirwa guhabwa amafaranga y'ishuri akiga kwambikwa kuvuzwa gukorerwa byose kugeza ubwo agize imyaka y'ubukure ariyo 18 murakoze cyane ubutumwa ndabaha cyane cyane abantu bafite impushya zo gucukura amabuye y'agaciro na kariyeri
ko bakomeza bakitwararika bakwiri bakirinda gukoresha abana muri iyo mirimo kuko irabujijwe rwose atazagira utandukira ugasanga ahuye n'ibihano biteganywa n'amategeko bamaze igihe babyitwaramo neza nabakangurira ko rero ko bakomeza kubyitwaramo neza kuko abakozi barahari abakozi barahari niba ari ikintu kiri mu Rwanda n'abakozi nta mpamvu yo kujya gukoresha abana kandi abakozi bahari numva aricyo nabakangurira murakoze cyane rero mwese ndabashimiye cyane ku mwanya twamaranye nungutse byinshi bamwe ko nadukurikiye nabo bungutse byinshi ni ikiganiro twagezwagaho rero na sendikareu wacu mu gucukuza na sendikareu uyu munsi rero bakaba batuzaniye nanone umushyitsi nawe turakwakiriye kandi tuzere ko uzagaruka ubwo rero ndabashimira cyane ikiganiro nagaruka ku cyumweru isaha ya saa kumi ya bisaza kumi n'imwe aho tuzatuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye ndabashimiye cyane ubwo biganiro bya BTN TV byo birakomeza Mon accord, c'est le même.